ko Yesu ari hafi, isi imurikirwe n'umucyo, maze Yesu agaruke. Nimusingize uwo mwana w'intama watambwe, nimwamamaze ko Yesu agiye kwima. Reka nanone twongere dushime Imana cyane, reka twongere tuyishime ko Imana idukunda, kandi Imana niyo iba yatugeneye ibihe nk'ibi ngibi, ibihe byiza, aho iba yiteguye kuza ikabana natwe maze ikatumanyagurira ku mutima wayo. Iyi minsi nk'uko twakunze kubivuga kandi tuzajya tugomeza no kubisubiramo, tugiye kumara igihe turimo twigana igitabo cy'intambara ikomeye, aho tugiye kongera kugisubiramo kubera yuko turabona neza ko iki gitabo abantu bakwiriye kongera kugisubiramo, Imana ikababwira neza amakuru ari muri cyo. Iki gitabo twagerageje kugaragaza yuko abantu bakeneye kongera kukiga, nubwo nabo baba barakize ndetse bakaba baragitanze, ariko igihe kirageze ngo umuntu wese mbe namurarikira kongera gufata iki gitabo akakiga, kandi akakiga gikizeho umwete, ndetse akakiga asenga cyane kugira ngo Imana imuhishurire mu buryo bwimbitse amabanga akubiye muri cyo. Twatangiye rero tureba iby'iki gitabo, twatangiriye ku cyigisho cya mbere, twabonye ibyirimbuka rya Yerusalemu, kandi twabonye yuko Yerusalemu yashushanyaga isi y'iki gihe, kandi imiburo Yerusalemu yahawe itwereka ndetse ikirengagizwa, bigasoza Yerusalemu ihuye n'ibibazo, bitwereka akaga isi ya none yenda kugusha, kubera yuko nayo yahawe imiburo, kandi n'iyi saha Imana iracyayitanga, ariko Imana imeze n'ubundi nk'iri kuruhira ubusa. Rero abatuye isi bashobora kugerwaho, kandi bazagerwaho n'akaga kose kageze ku Yerusalemu nibaramuka badafashe icyemezo ngo biyarure kandi bajye mu bushake bw'Imana. Icyisho cya kabiri twabonye ibyitotsi bajya mu binyejana bya mbere, twabonye yuko intumwa zakomeye ku kwizera zari zifite, ndetse n'ijambo ry'Imana, akarengane karakara, ariko ako karengane ntabwo kigeze gatuma abo bantu b'Imana bagambura, ahubwo abo bantu barashikamye, abo bantu bakomera ku cyo Imana yari yarababwiye, abo bantu rwose batashoboraga kugambura cyangwa ngo bakure ikirenge cyabo ku ijambo ry'Imana ryavuze. Abo bantu Imana yarabahagarikiye mu itorero rya mbere rya Efeso ndetse n'itorero rya Simuruna, ariko bigeze mu mwaka wa 313 niho hatangiye mu by'ukuri kubaho uburiganya Satani yakoresheje, amaze kubona yuko akarengane ntacyo gahendera ku bakristo, nibwo yafashe icyemezo noneho cyo gukoresha uburyarya, maze itorero rya gikristo ritangira kwivanga na leta. Ubwo rero igihe idini ryari rimaze kwivanga na leta, twabonye yuko hahise ko hinjiramo inyigisho z'ubuyobe, kandi muri icyo kintu cyo guhuza itorero na leta niho umuyobozi w'itorero ngo yahawe isumbwe. Itorero ryari rigeze ahirengeye, ubwo ni igihe cya Perugamo, kuko Perugamo bisobanuye ngo ahirengeye. Itorero ryahawe isumbwe, nuko leta itangaza yuko mu by'ukuri umukristo adakwiriye kongera kurenganywa, akarengane karahagarara. Ariko icyo kintu cyabaye, twabonye ko cyahise ko gituma itorero ryivanga na leta, maze inyigisho n'imigenzo bya gipagani bita ko byinjira mu itorero rya Kristo. Uko kwihuza kw'itorero na leta, maze ubuyobozi bwa leta bugahereza umuyobozi w'itorero icyubahiro cyo gutegeka idini na leta, byahise ko bituma umuyobozi ashyirwa hejuru cyane, maze muri icyo kintu niho hahise ko havukamo ikintu twabonye cyitwa ubupapa, icyo Paulo yari yarahanuye mu rwa kabiri rwa Tesalonike cyaho cya kabiri uhereye ku murongo wa 3 kugeza ku murongo wa 8, avuga iby'umunyabugome wari kuzahishurwa mbere yo kuza kwa Yesu Kristo,
ariko ngo utaragombaga guhishurwa kubera yuko umubuza yari akiriho, kandi umubuza Pawulo yavugaga ryari itorero ry'intumwa, kuko iryo torero ngo ryari rifite ubushobozi bwo kubumbura abiyita intumwa nyamara ataribo, ahubwo ngo ari abahanuzi b'ibinyoma. Muzayibona mu Yesu Kristo ashima itorero rya Efeso, yavuze yuko mu by'ukuri icyo arishimira ni uko zishobora kuvumbura abiyita intumwa nyamara atarizo, ahubwo ari abahanuzi b'ibinyoma. Rero igihe cy'itorero rya mbere cyari igihe kirimo ukuri kuzuye, kandi hari harimo abagabo batagurwa cyangwa bagurishwe, kandi hari harimo abagabo bashobora kuvumbura ikosa ryose rishobora kwinjira mu buryo bw'uburyarya. Umunyabugome rero nta buryo yashoboraga guhinguka kubera yuko umubuza yari akiriho, ariko Paul aravuga ati nimara kugenda nzi ko uwo munyabugome azagira gute, azahishura. Igihe rero itorero ry'umwe ryari rivuyeho ryageze mu mwaka w'100, ndetse hakaza itorero rya Simuruna ryageze mu mwaka wa 313, nibwo noneho hahise kwabaho uburyarya, idini na leta birihuza. Bimaze kwihuza, maze ibinyoma byose nk'uko twabibonye, ikintu cya mbere ubupapa burahagurutse, haboneka umuyobozi w'idini wihaye isumbwe nk'iry'Imana, akumva ko agomba gutegeka amatorero yose ndetse na leta. Icyo kintu cyitwa ubupapa kiba kiravutse, maze umwijima mu by'umwuka urabudika, hinjira mu isho z'ibinyoma. Isabato y'Uwiteka irahinduka uyu munsi wa karindwi, isimbuzwa icyumweru. Ibyo byakozwe na Papa Silvestre wa mbere afatanyije n'umwami Constantino mu mwaka wa 321. Icyo twarakibonye. Ariko birenze kuri icyo, twabonye yuko no gusenga ibishushanyo byahise ko byinjira mu itorero ry'Imana. Ikindi twabonye nk'ibintu byitwa indulgensiya, kugura imbabazi z'ibyaha. Ikindi twabonye ni ikintu cyitwa purgatori, aho Kiliziya Gatolika yavugaga yuko iyo umuntu apfuye ashobora kugira ahandi hantu ajya, maze aho hantu akaba ari kuhababarizwa, ariko abantu bakaba bashobora kumusabira uwo muntu akazakurwa aho ngaho ajya mu ijuru. Ibyo binyoma byose rero byarinjiye nk'uko twakunze kubibona, ariko ibyo binyoma byose byarinjiye nk'uko twakomeje kubibona cyane, kandi ngo byasoje ubupapa mu by'ukuri bugeze ku manywa y'ihangu bwigaruriye isi yose. Igihe ubupapa bwageze ku manywa y'ihangu, hari amagambo twasomye ku ipaje ya 46 mu gitabo cy'intambara ikomeye ku ijoro cya kabiri, kuri paragarafe ya 2, ariko mo hagati baravuze ngo nyamara amanywa y'ihangu ubupapa bwari bugezemo yari ijoro ry'icuraburindi ku batuye isi. Ibyanditswe byera byasaga rwose n'ibitazwi, atari muri rubanda gusa, ahubwo no mu bapadiri. Rero iki kintu cy'umwijima umaze kwinjira izo nyinshi z'ibinyoma zose tumaze kubona, kandi na n'isa abantu benshi cyane baba babyizera, bityo bakaba bazi ko ibyo bintu bikomoka ku Mana, batazi yuko byashyizweho n'umwana w'umuntu, byazanywe n'ubupapa, ariko bidahuje n'umugambi w'Imana. Igihe rero ubupapa bwari bumaze gushyiramo ibyo bintu byose, bimaze kwaduka mu itorero rya Gikristo, itorero rya Gikristo ryacuze umwijima, isi yose icura umwijima. Ariko igihe isi yari icuze umwijima, nicyo gihe ubupapa bwari bugeze ku manywa y'ihangu. Nababwiye yuko iki gihe nacyo mu by'ukuri iyo turebye tugakurikirana neza tukareba igihe duhagazemo, dushobora gusanga neza iki gihe ubupapa bwari bugezemo, bugeze ku manywa y'ihangu, natwe aricyo gihe ubu ngubu dusohoyemo. Ariko mbere y'uko wenda ngira ikintu mbabwira cy'ibihe dusohoyemo n'uburyo ubupapa buri kuvugwa n'uburyo bufashwe, ndagira mbabwire ko iki gihe ubupapa bwari bugeze ku manywa y'ihangu, bumaze kwigarura isi, ibinyoma byabo bimaze kuzura isi yose, umwijima umaze kubudika. Imana nicyo gihe yahagurukije abantu bayo, abantu tugiye kwigira hamwe ku cyiciro cya 4 bitwa abawaridensi cyangwa se abavuduwa. Aba bantu bita abavuduwa, Imana yabahagurukije igihe isi yari imaze gucura umwijima mu buryo budasanzwe, bitewe n'izo nyigisho z'ibinyoma ubupapa bwari bwaringije, bwari bwarazanye, bwari bwarahimbye, zitaboneka mu ijambo ry'Imana. Imana rero yemeye ko haguruka abantu bita abavuduwa cyangwa se abawaridensi, akaba aribo tugiye kuganiraho muri kano kanya. Batangiye amagambo bavuga hano kuri paragarafe ya mbere, kino cyiciro cyitwa abawaridensi, aricyo tugiye kurebaho. Baravuze ngo mu gihe cy'umwijima wari ubuditse ku isi, ubwo ubupapa bwamaraga igihe kirekire butegeka isi, ntabwo umucyo w'ukuri wigeze uzima burundu. Mu bihe byose habagaho abantu bahamya Imana, bakomezaga kwizera ko Kristo ari we wenyine uhuza Imana n'abantu, bakomezaga kugira Bibiliya umugenga w'imibereho yabo, kandi bakubahiriza isabato nyakuri,
ntabwo abari kuzakurikiraho bari kuzigera bamenya ibyiza byinshi abatuye isi bakesha abo bantu. Abantu babitaga abahakanyi bakarwanya imigambi yabo, baneguraga imyitwarire yabo, bazimanganyaga ibyo banditse bakabisobanura uko bitari cyangwa bakabikuramo iby'ingenzi. Nyamara bakomeje gushikama, maze uko ibihe bihaye ibindi bagumana kwizera kwabo kuzima, bakagufata nk'umurage ufitanye utunganye uzigamiwe abo mu bisekuru bizakurikiraho. Igihe umwijima wari umaze kubudika ku isi, Imana yahagurukije itsinda ry'abantu bita ababoduwa. Ababoduwa turaza kubona ibintu by'ingenzi byabarangaga. Tuti bavandimwe, we turi kwigana iki gitabo, ndagira ngo ubwire yuko ubu ngubu ubupapa nabwo bugeze ku manywa y'ihanga iki gihe turimo. Ushobora kwibaza ati se mbese ibyo bintu ubikura hehe? Ni iki kikubwira ko bugeze ku manywa y'ihanga? Ubupapa nibwo Pawulo yise umunyabugome, umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose kugira ngo yicare mu rusengero yerekane ko ari Imana. Urwa kabiri rw'Abatesalonike cya kabiri umurongo wa 3 kugeza uwa 8. Ariko biratangaje kubona uwo munyabugome, kandi impamvu Bibiliya imwita umunyabugome nuko n'ubundi iyo turebye muri Daniel cya 7 ku murongo wa 25 tubona amagambo bavuga n'ubundi ku bwami bwa nyuma bw'ubupapa. Daniel yaravuze ngo uwo mwami ni uzavuga ibyo kugomera isumba byose, azarenganya abera bisumba byose, azigira inama zo guhindura n'amategeko, kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho ibihe n'igihe n'igice cy'igihe bizashirira. Rero ubupapa Pawulo igihe avuga ngo umunyabugome agomba guhishurwa mbere yo kuza kwa Yesu Kristo, yavugaga ubupapa kuko impamvu yitwa umunyabugome ni ukubera iki? Iyo turebye mu Rwanda rwa Yohana cyaho cya 3 ku murongo wa 4 hari amagambo avuga ngo icyaha nibwo bugome, icyaha nibwo bugome. Mu yandi magambo, kugomera amategeko y'Imana nibwo bugome. None rero hagomba kugaragara umwami wa kane, ubwami bwa kane buzigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko, buzaba bufite ubugome mu mutima wabwo. Niyo mpamvu Pawulo yabwise umunyabugome. Ariko muri iyi minsi biratangaje kubona uwo munyabugome wahinduye amategeko y'Imana, wakoze ibishoboka byose akishyira hejuru akiyita Imana mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kubwo turi buze kubona. Biratangaje kubona ukuntu muri iyi minsi isi yose imukurikiye, isi yose imushikiye. Iyo turebye nko mu kinyamakuru, hari ikinyamakuru cyitwa The Week, baherutse kuvuga mu mwaka wa 2017 baravuga ngo Papa Francis niwe jwi rya Amerika kurusha Donald Trump. Aba ni abanyamerika bo ubwabo bivugiraga bati Papa Francis tubona ari we jwi ryacu kurenza uko twafata Donald Trump. Ndetse no mu kinyamakuru cyitwa IBT, Papa Francis baranditse abanyamerika undi bavuga ngo ari popular, cyangwa se abaturage bose mu by'ukuri bamwiyumvamo kurusha Donald Trump, ndetse no kurusha uko biyumvagamo Barack Obama. Ndagira ngo ko mu minsi ishize baherutse gutangaza ko umuntu ukurikiranwa ku isi kuri Twitter kurenza abandi bantu bose ari Papa Francis. Rero ijambo ry'Imana iyo turebye mu byahishwe cyaho cya 13 ryari ryarabivuze n'ubundi ko abari mu isi bose bazakurikira iyo nyamaswa bakayitangarira, maze bakavuga bati mbese ninde uhwanye n'iyi nyamaswa. Reka amasomero y'amagambo kugira ngo turebe ikintu ubuhanuzi bwari bwaravuze kuri iki kintu. Baravuze byacyo 13 umurongo waho wa 4 bavuga iby'inyamaswa yavuye mu nyanja kandi ivuga ubupapa afite amahembe 10 n'imitwe 7. Umurongo wa 4 baramya icyo kiyoka kuko cyahaye inyamaswa ubutware bwacyo, baramya n'iyo nyamaswa bati ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kuyiramya. Ariko reka turi ku murongo wa 3 niho nshaka kureba neza nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira. Abari mu isi bose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira. Ndagira mbabwire yuko ubu ngubu isi yose ishikiye inyamaswa kandi isi yose irimo irayitangarira.
rero ibi bintu maze kubabwira bino binyamakuru by'ubwabyo byiyandikira ni igihamya cy'uko ubupapa ubu ngubu bugeze ku manywa y'ihangu, kubera yuko nk'uko n'ubundi icyo gihe umwijima wari ucuze ku isi bitewe n'uko ubupapa bwari bugeze ku manywa yabwo y'ihangu buri kuri apoje buri hejuru aribwo buvuga rikijyana. N'ubu ndagira nkubwire yuko ubu ngubu Papa Francis ni umugabo ukunzwe n'isi yose. Ibitekerezo bye ni ibitekerezo isi yose igenderaho mu buryo budasanzwe, kandi ubwo icyo ni ikimenyetso kigomba kukwereka wowe nge nanjye yuko ubu ngubu isi igeze mu gihe cy'umwijima uteye ubwoba. Nk'uko rero mu gihe isi yari igeze mu gihe cy'umwijima Imana yahagurukije aho bita abawaridense, niko n'igihe isi igeze mu gihe cy'umwijima iki gihe turimo Imana ikeneye abawaridense b'iki gihe. Mbese abo bawaridense bari bameze gute? Mbese urumva ukeneye guhagararira Imana mu gihe nk'iki umaze kumenya ko isi igeze mu gihe cyo gucura umwijima? Abo bawaridense dore ikintu cya mbere cy'ingenzi bagenderagaho, amahame yabarangaga. Bavuze muri no paragrafe ya mbere baravuze ngo mu bihe byose habaga abantu bahamya Imana bakomezaga kwizera ko Kristo ari we wenyine uhuza Imana n'abantu. Abawaridense bahamyaga ko Yesu Kristo ari we muhuza n'Imana n'abantu wenyine. Iryo ni ihame rya mbere rigomba kurenga abawaridense bo mu minsi ya nyuma bagomba guhangana n'umunyabugome. Kabiri, bakomezaga kwizera ko Kristo bakomezaga kugira Bibiliya umugenga w'imibereho yabo. Icyo ni ikintu cya kabiri. Niba wumva ugomba kuba mu itsinda ry'abawaridense mu gihe nk'iki isi icuza umwijima, nawe urasabwa kwishingikiriza kwizera kwawe kuri Bibiliya yonyine gusa. Icya gatatu, bakomezaga kandi bakubahiriza isabato nyakuri. Ikintu cya gatatu ni uko abawaridense bubahirizaga isabato nyakuri. Ntabwo bari barayobejwe n'uyu munyabugome. Ubupapa n'inyigisho z'ibinyoma z'itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma ryasimbuje isabato y'umunsi wa karindwi rikayishyira ku munsi wa mbere w'icyumweru. Ahubwo aba bantu bakomeje gushikama ku kuri kw'ijambo ry'Imana, bubahiriza amategeko y'Imana, ndetse harimo n'itegeko rya kane, ikimenyetso cy'Imana hagati yayo n'ubwoko bwayo. Ibi bintu bitatu nkubwiye nibyo bintu byaranze abawaridense, kandi ajya nkubwire ko ibintu bitatu nibyo bintu natwe bigomba kuturanga niba tugomba guhagarara mu mwanya nk'abawaridense bari bahagazemo. Kandi ndajya nkubwire yuko nk'uko abawaridense igihe bari bamaze guhagarara muri uyu mwanya, isi yose yakurikiye, isi y'icyo gihe, reka mbivuge gutyo, yakurikiye inyamaswa yayitangariye. Igihe isi yose yamaze gucura umwijima, ubupapa buri ku manywa y'ihangu bushyizwe hejuru, ariko Imana ikaba yifitiye abantu batuje bitwa abawaridense bagahagararira uku kuri maze kukubwira. Niko n'iyi minsi Imana igomba kugira abantu bameze nk'abawaridense. Kandi ikintu cyabaye ku bawaridense igihe bari bahagarariye uku kuri, nicyo kintu umuntu wese akwiriye kumenya ko kigiye kumubaho muri iyi minsi. Ibyo bintu rero bigomba gutuma ushaka umwiteguro uhagije, ibintu by'Imana ukabibamo uzi n'icyo mu by'ukuri bizasaba umuntu mu minsi tugiye kwinjira. Ubu ndagira mbabwire yuko dukeneye kwizera Imana cyane, dukeneye kwegera Imana. Ubu dukeneye gutinyuka imbere y'abantu bakomeye, imbere y'abategeka b'isi. Ikintu dukwiriye gutinya mu buzima bwacu muri iyi minsi ni ikintu cyitwa icyaha. Naho igihe cyose turi mu ruhande rw'Imana, ubu dukwiriye kujya twumva ko turi kumwe n'Imana ikomeye, ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Kandi niyo byasaba abantu kuba ubuzima bwabo ariko batihakanye umwami wabo. Iki ni ikintu dukwiriye gusengera cyane muri iyi minsi, kugeza ubwo umutima w'ubwoba. Ntabwo Imana yigeze iduha ku mwuka w'ubwoba, niko mu Baroma bavuze, ahubwo yaduhaye ku mwuka ngo udutakisha ngo Aba, turi abana b'Imana. Izina ry'Imana rishimwe cyane. Imana ikeneye abagabo, Imana ikeneye abagabo batagurwa cyangwa bagurishwe, ikeneye abagabo bayihagararira muri kino gihe isi icuza umwijima.
mbese inshuti yanjye wumva witeguye kuba muri aba bantu bameze nk'abawaridense? mbese waba uzi ibintu byakurikiyeho kuri iri tsinda ry'abawaridense maze ngo ibyo bintu bigutere gutangira gutekereza ku by'uru rugendo rwawe n'ibintu wirirwa uvuga ko uhagarariye, nyamara hari wenda ushobora kuba utera waraza? Imana iragusaba kugira kwitanga kuzuye, kuko ibintu byose umuntu arimo muri iyi minsi hari ahantu ibintu bigiye kuzagera abihamye, kuko azi yuko ibyo bintu abihamya yaramaramaje kubikurikira, kandi umuntu wese wabigiyemo ameze nk'uwikinira azabona yuko yakinaga n'ibitazabura kumukoraho. aba bawaridense bahagarariye Imana, kandi ajya mbabwire yuko aya mahame atatu yagengaga abawaridense ubupapa bwarayarwanyaga muri icyo gihe, kubera ko ubwo twabibonye mu gihe cy'umwijima ubupapa ntibwemeraga isabato, bwari bwarayihinduye. icyo ni icya mbere. ikindi, ubupapa ntabwo bwemeraga yuko Yesu Kristo ari we muhuza w'abantu n'Imana, ahubwo papa yari yaravuze ko ari uhagarariye Imana ku isi, uhagarariye Yesu Kristo. kandi ubupapa ntabwo bwafataga Bibiliya nk'umugenga wabo cyangwa se nk'urufatiro rwo kwizera umukristo wese akwiriye gushingaho, kubera ko Bibiliya bayibandikanyaga n'imigenzo yashyizweho n'abantu. none ikibazo, mbese muri kino gihe utekereza yuko iki gihe abantu b'Imana bari barimo, natwe abantu bagiye guhamagarwa nk'abawaridense, ubupapa n'ubundi bufite iyo mico, ibi bintu bitatu n'ubundi bwangaga urunuka, na n'isa waba wemera neza cyangwa se waba uzi ko n'ubundi ubupapa butigeze buhinduka? reka maze basomera amagambo. hari amagambo ari mu ntambara ikomeye ku ipaje yaho ya 402. buriya hari igihe abantu bajya babona ubupapa bakabona wenda Papa Francis ari kuzenguruka ku isi yose mu bihugu bitandukanye, yigize ngo umuntu witaye ku bakene. reka mbabwire ubupapa icyo ari cyo, ku cyiciro kivuga ngo intego z'ubupapa tuzakigana, ariko reka manze mbasomere mwaya magambo. muri iki gihe itorero ry'i Roma, paragarafu ya nyuma ku ipaje yaho ya 442, paragarafu yaho ya nyuma aravuga ngo muri iki gihe itorero ry'i Roma ryerekana uruhande rwiza imbere y'amahanga, ariko rikikingiriza gusaba imbabazi ku bw'ubugome buteye ubwoba rizwiho. mu minsi yashize Papa Francis yasabye imbabazi ku ruhare yagize mu kwica abakristo b'abawaridense, asaba imbabazi ku ruhare ubupapa bwagize mu kwica abakristo b'abawaridense. kandi mu minsi yashize yasabye imbabazi ku ruhare Kiliziya Gatolika yagize muri jenoside y'u Rwanda. ayo ni amakuru azwi kandi ibinyamakuru bisohora, ndetse n'uwajya ku mbuga nkoranyambaga yabibona. ariko ushobora kuvuga ati, mbese ubupapa buba bwihanye iyo buri gusaba imbabazi? dore ikintu umuntu w'Imana yerekanye, dore icyo umwuka w'Imana yahishuye, kugira ngo hatazagira ikintu kikujijisha. muri iki gitondo ry'i Roma ryerekana uruhande rwiza imbere y'amahanga, ariko rikikingiza gusaba imbabazi kuko ubugome buteye ubwoba rizwiho. ryiyambika imyambaro ya gikristo, nyamara ntiryahindutse. amahame yose ubupapa bwagenderagaho mu bihe byashize buracyayakurikiza na bugingo n'ubu, na n'ubu riracyagendera ku nyigisho ryihimbiye mu gihe cy'umwijima. ntihakagire umuntu wishuka. ndakwinginga wowe ushobora gushukwa n'uburyo ubupapa bwitwara, ntibuzigere bugushuka. ubupapa ntibujya buhinduka. ntihakagire umuntu wishuka. ubwo bupapa ubu abaprotesitanti biteguye gupfukamira ni bumwe na bwa bundi bwategekaga isi mu gihe cy'ubugorozi, igihe abantu b'Imana bahagurukiraga icyarimwe, bigatuma bahara amagara yabo, bagashyira ahagaragara ubugome bwaryo. ubupapa buracyafite ubwibone no kwishyira hejuru bwategekeshaga abami n'ibikomangoma buvuga ko buhwanye n'Imana. itorero ntiryagabanyije ubugome bwaryo cyangwa gutegekesha igitugu kuruta mu gihe bwasiribangaga ubudendezo w'ikiremwamuntu, bukamarira ku icumu abera bisumba byose. ubupapa buhwanye rwose n'uko ubuhanuzi buvuga ko aribwo buzaba ubuhakanyi bukomeye bwo mu bihe biheruka. kwerekana imico yatuma bugera ku mugambi wabwo ni rimwe mu mategeko abugenga, ariko muri uko kwihinduranya nk'uruvu
buhisha ubumara budahinduka nk'ubw'inzoka. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana iyo turebye muri Daniel cya 8 iyo bavuga ku by'agahembe gato kagurutse kagahangura ingoma y'Abagiriki, ako gahembe gato Daniel igihe marayika yakamusobanuriraga yamubwiye yuko ari ubwami bwa kane buzima ku isi. Ku murongo wa 25 n'igice cya 8 aravuga ngo igihe ubwo bwami buzabwenda gushira n'ubwami bwo ku isi hazima undi mwami, umwami w'umunyamwaga umenya ibitamenyekana azima. Baravuze ngo imbaraga ze ntizizaba ari ize ubwe, azagira imigambi ituma bashishwa n'uburyarya, azarimbura benshi biraye. Urumva ibyo mwana? Iyo ndebye ukuntu abantu benshi biraye agomba kubarimbura, iyo ndebye imitego uyu mwami w'umunyamwaga yateze, iyo ndebye ukuntu afite imigambi ituma bashishwa byose n'uburyarya, iyo ndebye ukuntu ubupapa baba buri gukora ibintu nk'uko tuzenda tubibona, iyo ndebye ukuntu Papa Francis azana ikintu akagitwikiriza ngo ni iterambere ari gushakira isi, ariko mu by'ukuri aho hantu hahishemo iturufu yo kuzarimbura abera bisumba byose, nkabona uburyo ibihugu byose bimushika bimukurikira. Ibi bintu birantangaza. Nk'ubu tuzabivugaho, abantu benshi cyane bumva Papa Francis ari kuvuga ati ibyindagurika ry'ikirere rwose dukwiriye kwita ku icumbi ryacu rusange, biragaragara ko isi yose isi ifite ikibazo. Abantu bakavuga bati rwose ari gushakira isi byiza, ariko ubwo n'uburyarya tuzabona icyo bihishe, tuzabona icyo bihishe. Ntabwo ubupapa bwigeze buhinduka. Mbese wakibaza kuki uvuze ngo ntibwahindutse? Mu gihe cya kera ubupapa ntibwemeraga isabato, mbese ubu niwo buyemera. Mu mwaka wa 2015 Papa Francis yasohoye inyandiko yitwa Laudato Si. Iyo nyandiko ku ngingo ya 137 yarwanyaga itegeko ry'Imana rya kane, yanditsemo ngo kugira ngo ibyiza, ibyorezo ndetse n'ibintu biri kugenda bitera ku isi by'indagurika ry'ikirere bihagarare, isi igira amahoro, nuko abatuye isi bose bagomba kuruka ku munsi w'icyumweru. Urumva uburyo ubupapa butajya buhinduka nshuti. Ikindi cya kabiri, ubupapa ntabwo bwemeraga mu gihe cya kera. Muri icyo gihe Imana yahagurutsaga abawaridense. Ndi kukubwira impamvu Imana ikwiriye guhagurutsa abantu b'Imana bameze nk'abavodwa muri kino gihe cyane. Nuko ukuntu ubupapa bwari bumeze muri icyo gihe cy'umwijima n'iki gihe niko bumeze. Imana ikeneye abavodwa. Ntibwemeraga Yesu Kristo nk'umuhuza abantu n'Imana. Mbese iki gihe bimeze gute? Ikinyamakuru cy'abakatolika cyitwa National Catholic Reporter cyo kuwa 23 z'ukwezi kwa 5 ya 13 cyavuze ko Papa Benedicto baratse ku Papa Benedicto wa 16 yavuze ko ari uhagarariye Kristo ku isi, kandi ko na Papa Francis ngibyo bintu abyizera gutyo. Paulo ati umubisha wishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose yicara mu rusengero kugira ngo yigaragaze ko ari Imana, ariko ngo ni umunyabugome. Ikindi, ubupapa ntibwemeraga Bibiliya nk'urufatiro rwo kwizera kw'abakristo bakwiriye gushingiraho kwizera kwabo. Mbese ibyo bintu byaba byarahindutse? N'ibisa niko bimeze. Vatican Radio, Radio Vatican ku itariki 12 z'ukwezi kwa 4 na 13 niho bivugiye ko ibyanditswe byera bidakwiriye kubishingiro byo kwizera kw'itorero Kiliziya Gatolika, ahubwo ko ibyanditswe byera bigomba gufatanya n'imigenzo y'itorero kugira ngo mu by'ukuri umwanzuro wabyo ugerweho. Nuko ibyanditswe byera bigomba gushyigikirwa n'imigenzo y'itorero. Bavuze ko ngo ibyo ubwabyo bitihagije. Ibyo bintu ndi kukubwira ni ibintu biboneka ahantu hose, ubisuye wabibona, kandi nugira ikibazo ukifuza ko ibyo bintu bikwereka uzampamagare, cyangwa se nomero yanjye ni 078 11 43 52 ni nawe nkoresha kuri WhatsApp. Ibi ngibi ntabwo ari oya, ukubu kugeza igihe cyo kujya ahagaragara kugira ngo abantu bahagararire Imana bayihagararire, kandi abantu bari mu binyoma Imana irababwira ngo ubwoko bwanjye nimuyisohokemo Babuloni.
rero ndagira nkubwire inshuti muvandimwe, igihe Imana yari imaze guhagurutsa aba bantu bita abavuduwa, Imana bahagurukije mu gihe gikwiriye. Ariko mbere y'uko wenda dukomeza, ndagira nkubwire ikintu cyahise ko kiba. Ubundi iyo turebye tubona yuko igihugu cy'Ubwongereza igihe Imana hagurukizaga abantu bita abavuduwa, iyo turebye nko ku iparagrafe ya nyuma ya kino gice ku ipaji ya 47 batubwira ko mu Bwongereza ubukristo bwo mu bihe bya mbere bwari bwarashinze imizi kera. Mu Bwongereza inyigisho z'itorero rya mbere ryari ryaragizemo imbaraga cyane kurenza ahandi hantu hose. Igihe rero Roma yari imaze kwigarurira isi, niko muri kino gice batubwiye, yahise ko yataka Ubwongereza, abakristo bo mu Bwongereza. Kubera ko iki gihe Imana yahagurukije abavuduwa, Roma ikintu yahise ikora, yahise ko ifata icyemezo cyo gukuraho umudendezo w'umutimanama w'uburyo umuntu yizera Imana, ndetse ifata icyemezo cyo gukuraho udusigisigi twose tw'ahantu kuri ku ijambo ry'Imana twashoboraga kunyura. Niko banditse hano ku ipaje, ndagira ngo tugendane gake gake. Paragrafe yawe ya 2 baravuze ngo ubwo butegetsi bwashakishaga uko butsembaho ikintu cyose cyanyuranyaga n'amahame n'imyemerere yabo. Igihe Imana imaze guhagurutsa abavuduwa batangiye gushyira ibinyoma bya Roma hagaragara, ikintu Roma yahise ikora ni iki? Roma yahise ko yibasira ahantu hose ukuri gushobora kunyura. Yararenganyaga, yatwikaga inyandiko. Dore ukuntu baravuze ngo ubwo butegetsi bwashakira ko butsembaho ikintu cyose cyanyuranyaga n'amahame n'imyemerere yabo, baba abantu cyangwa inyandiko. Gushidikanya cyangwa kwibaza ku bubasha bw'amahame yashyizweho n'abapapa byabaga bihagije gucisha umutwe ubihangaye, yaba umukire cyangwa umukene, ukomeye cyangwa uworoheje. Inyandiko zose zakuweho. Haruguru gato bavuze ngo ubutegetsi bw'Abanyaroma bwari bufite umurongo bwagenderagaho wo gutsembaho igisigisigi cyose cy'umuntu witandukanya n'inyigisho zabo cyangwa amategeko yabo. Imana imaze guhagurutsa abawaridense, Roma yahise ikoresha igitugu. Roma yahise ko ikoresha ikintu cyitwa kurenganya. Ariko ikintu cya mbere yahereyeho ni ugutsemba ahantu hose ukuri gushobora kuba kwaboneka, kuvuguruza ibinyoma byabo. Mbese uyu munsi kugira ngo mbereke ibintu bigiye kuba, kugira ngo mbereke ko n'ubundi umwuka wo kurenganya uri gututumba, iki kintu cyo gutsemba udusigisigi tw'ahantu hose ukuri kuvuguruza ubuyobe bwa Roma kuri, iki kintu Roma n'ubundi ubupapa bwa buri kugikora. Ndagira babwire yuko ariko bimeze. Mu minsi ishize Papa Francis wubwe, ku bantu bakurikirana ibinyamakuru, ku bantu bita batajya wenda kuri internet bagiye kureba ibindi bintu bidafite agaciro, ahubwo bakaba bari guhuza amakuru yaho tugeze bayahuza n'ibyanditswe byera. Mwiboneye uburyo Papa Francis aherutse guhura n'umuyobozi wa Google, agahura n'umuyobozi wa Facebook, agahura n'umuyobozi wa Twitter. Yamubwiraga iki? Yamubwiraga yuko akwiriye gukora ibishoboka byose bagashaka ukuntu bahagarika inkuru zose izo yise ngo ni inkuru z'iterabwoba. Izo nkuru z'iterabwoba yaranditse baravuga ngo mu kinyamakuru bita National Catholic Reporter cy'abakatolika banditse baravuga ngo izo nkuru z'iterabwoba ni inkuru zose zigisha abantu yuko iby'ubuhanuzi bw'imyaka 1000 abantu bazamara mu ijuru bimanye na Kristo, ngo ibyo abantu bigisha yuko abantu bakwiriye ngo kuva mu mijyi bakajya mu cyaro, ngo bagomba kubona ngo ibyo kurya bibatunga, ngo mu buryo ngo butabaruhije ngo n'amazi. Mbese izo nyigisho ni inyigisho za bande?
ubupapa nabwo buri gufunga inzira zose z'ahantu ijambo ry'Imana ishobora guca. Igihe rero bamaze gukora icyo kintu bahise ko bataka Ubwongereza. Ubwongereza nibwo bwari bufite abakristo benshi cyane bakiriye inyigisho z'Itorero rya mbere. Nk'uko tubona kuri paragrafu yawe ya nyuma, Ubwongereza nibwo bwibasiwe. Igihe bamaze kwibasira Ubwongereza, kuri no paragrafu ya nyuma baravuze ngo benshi mu bakristo babaga mu Bwongereza bahunze akarengane bahungiye muri Scotland, kuko hamwe kimwe mu gihugu aba Waldensi bari bibanzemo cyane cyari igihugu cy'Ubwongereza. Ariko aba Waldensi bari bari ahantu hatandukanye, no muri Amerika bari bariyo ndetse no mu Bufaransa. Aba Waldensi yase abavodua kuko bari barigeje inyigisho zabo mu Bwongereza, Ubwongereza bwaracengeye n'izi nyigisho. Roma yese ko yibasira abakristo mu Bwongereza bahungira mu gihugu cya Scotland. Igihe bamaze guhunga, Ubwongereza bwahise ko bwaje kwigarurwa n'abahanga y'igipagani abo bita Abasagiso. Aba Basagiso ntibubahaga Imana. Igihe bari bamaze kwigarurira igihugu cy'Ubwongereza, ubupapa bwese kubukoresha igishoboka cyose kugira ngo bucengeze inyigisho zabo z'ibinyoma muri ayo mahanga yari amaze kwigarurira Ubwongereza, maze ubukristo bwari bumaze gutera intambwe mu gihugu cy'Ubwongereza buhite ko busibangana. Ibyo ndi kuvuga yoneka kuri paragrafe ya mbere ku ipaje yaho ya 48 baravuze ngo igihe Abasagiso bigaruriraga Ubwongereza, igihugu cyategetswe n'ubupagani. Abo bafashe icyo gihugu basuzuguye guhabwa inyigisho n'abacakara babo, bituma abakristo biyemeza guhungira mu misozi no mu bisambu. Abo ni Abawaldensi. Igihe Abasagiso bari bamaze kwigarura Ubwongereza, Abawaldensi barabigishije, ariko abo bapagani biyemeza gusuzugura abo bantu kuko babitaga abacakara, maze Abawaldensi batangira guhungira mu misozi. Niyo mpamvu tubona yuko bahungiye mu birwa bya Alpe, mu misozi ya Alpe batangira gutata. Maze ubupapa bawise ko bubona iturufu butangira kwinjira mu Bwongereza kugira ngo buhindure abapagani batsembe ubukristo burundu. Igihe bari bamaze kuhanga amaso yabo ku gihugu cy'Ubwongereza, Abawaldensi nabo bakoreshaga igishoboka cyose kugira ngo bahindure abo bapagani babigishe ijambo ry'Imana, uretse ko batabyemeraga. Tuti muvandimwe, amateka agomba kwisubira. Nk'uko Amerika yari ifite igihugu yashakaga kubanza nk'uko umupapa Plito bwari ufite igihugu bwashaka kubanza kwigarurira kugira ngo icyo gihugu kimufashe gukuraho ubukristo, niko n'iyi saha nk'uko ubupapa bwashaka kubanza kwigarura Ubwongereza nk'igihugu kizabufasha kurwanya Abawaldensi, niko n'iyi saha ubupapa bufite igihugu bugomba kubanza gukorana nacyo, icyo gihugu kikazaba iturufu yo gutuma gihatira isi yose kwemera umwijima w'ubupapa. Icyo gihugu ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kandi igihe ubupapa buzaba bumaze kwigarurira Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nk'uko igihe ubupapa bwamaze kwigarura Ubwongereza, ndibuze kwereka ikintu cyahise ko gikurikiraho. Itegeko ryakurikiwe hano ni itegeko ry'akarengane. Niko n'ubu ngubu bimeze. Roma igomba kubanza guhuza imigambi yayo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'igihugu gikomeye ubu ngubu ku isi, kandi imigambi yamara kuzura, igikurikiraho ni uko abantu bose batazemera iyo migambi yabo. Nk'uko Abawaldensi hano wese ko barenganywa, niko nabo bagiye kurenganywa. Baravuze ngo intumwa ya Roma, paragrafu ya nyuma muri paje ya 48, intumwa ya Roma yasabye ko ayo matora y'abakristo yemera ubushobozi bw'ikirenga bwa papa. Abongereza basubije bicishije bugufi ko umugambi wabo ari uwo gukunda abantu bose, ariko ko papa nta bushobozi bw'ikirenga afite mu itorero. Abo ni Abongereza b'abakristo. Kubw'ibyo icyubahiro bashoboraga kumuha kikaba ari igikwiriye umuyoboke wese wa Kristo. Bagerageje inshuro nyinshi kwemeza mu bakristo kuyoboka papa, ariko basubije bashikamye ko umuyobozi remera ari Kristo wenyine. Mbega abantu b'intwari! Mbega ukuntu isi ikeneye abantu bashikama ku ijambo ry'Imana mu gihe nk'iki! Mbega ukuntu dukeneye gusengera umutima wo gushikama mu buryo budasanzwe! Mbega ukuntu abantu bake ari bo bazi bashobora kwiyumvisha ibintu isi igiye gucamo. Ibyo bintu bikabatangira kubatera
kumaramaza ibintu by'isi kubifata gake cyane. Reka mbabwire, nzi neza yuko abantu ntago bumva ibintu bigiye kubaho, ntago abantu babyumva neza, ariko ibintu bigiye kubaho umuntu wese bikwiriye gutuma atangira gufata ibintu by'isi gake cyane, ahubwo agatangira kwiga kumaramaza mu mutima we, komatana n'Imana ye, gushira ubwoba naho isi n'ijuru byarindimuka. Umuntu ikintu kiba kimutera ubwoba muri iyi minsi kikaba ari ikintu cyitwa icyaha. Ikintu kitari icyaha ntikigutera ubwoba. Uno murongo dukeneye gusaba Imana ikaduhagarika, kubera yuko ibihe tugiye kwinjiramo, nzi ko n'abantu benshi basenga ntabwo ibyo bintu babishyikira neza, nubwo babivuga biri mu nyandiko ariko ntibyari byafata uburemere mu bwonko neza. Dukeneye gusaba Imana ikabitwumvisha. Baranditse baravuga bagerageje inshuro nyinshi kwemeza abakristo kuyoboka papa, ariko abakristo bicishaga bugufi bamaze gutangazwa n'ubwirasi bw'intumwa ye, basubije bashikamye ko umuyobozi bemera ari Kristo wenyine. Icyo gihe nibwo imigambi nyayo y'ubupapa yagaragaye. Umuyobozi w'i Roma yarababwiye ati, nimutemera kwakira abavandimwe banyu babashakira amahoro, muzakira abanzi banyu babazaniye intambara. Nimutemera gufatanya natwe kwereka abasagiso inzira y'imibereho, bazabazanira urupfu. Ndagira mbabwire yuko iki nicyo bita ekiminizme y'icyo gihe. Ubupapa bwiyunze na leta y'Abongereza n'abasagiso, maze burarikira abakristo kuyoboka iyo nzira. Uku ni ko ubu ngubu igishushanyo cy'inyamaswa cyamaze kurema mu mwaka wa 2017. Amadini yose afatanyije n'ubupapa yamaze kwiyungira hamwe, kandi uwo mugambi ushyigikiwe n'amareta, ariko by'umwihariko igihugu gikomeye kurenza andi mareta nk'uko Ubwongereza muri kino gihe bwari bukomeye ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Maze rero ubwo isi iri guhamagarira umuntu wese witwa umukristo ushikamye ku ijambo ry'Imana ko akwiriye kugamburura kuri ayo mahame, maze akagendera mu murongo isi yamaze gushyiraho. Kandi umuntu uzahagarara ashikamye nk'uko abamuduha bahagaze, dore amagambo agiye kubwirwa muri iyi minsi. Abamuduha barabwiye ngo nimutemera gufatanya natwe kwereka abasagiso inzira y'imibereho, bazabazanira urupfu. Ese gute yanjye, waba uzi ibintu bigiye kuba? Waba uzi yuko kwihuza kw'amadini nta kindi kintu biri gutegura uretse urupfu ku bakristo bashikamye ku ijambo ry'Imana? Mbese ibyo bintu byaba biri gutuma utekereza neza, bigatuma utekereza ku mbaraga mu by'ukuri usabwa kuba ufite muri iyi minsi tugiye kwinjiramo? Mbese ibyo bintu byaba biri gutuma usenga cyane, usaba Imana imbaraga zo gushikama? Rero ndagira mbabwire ikintu gikomeye cyane. Njyewe ndatangara iyo mbona ubupapa bugenda busoza imigambi, iyo mbona amateka agenda yisubira, ariko nkabona abadiventiste tugenda tugwa mu mitego y'ubupapa, kandi mu by'ukuri ibi bintera ubwoba. Nigeze mbabwira ku kintu gikomeye cy'uburyo ubupapa buri gukuraho udusigisigi twose tw'ahantu kuri gushobora guca, kandi bukaba buri gutegura ko nyuma y'icyo ngicyo bugomba gukora akarengane. Ariko biratangaje kubona n'abadivantiste ubwabo nabo bari kwikuriraho ukuri bamwe bemera mu myaka myinshi. Nayo babwiye mu cyiciro cya gatatu kubu twamaze kugera mu gihe cy'umwijima. Nababwiye yuko mu gihe cy'umwijima cyiciro cya gatatu, aho twabonye uburyo ngo abapadiri bageragezaga guhimba inyandiko, bakavuga yuko ngo ari inyandiko zera zo mu gihe cya kera, maze mbabwira ko ibyo bintu natwe mu itorero ryacu biri kugira gute, biri kubaho, aho turi kugenda duhindura inyandiko zacu kandi tukazitanga tuvuga ko turi gutanga inyandiko zera. Mbese ni gute twagomeza gufasha umunyabugome? Ntabwo biri mu mugambi w'Imana uburyo igitabo cy'intambara ikomeye, intambara ikomeye kwemwe inyigisho 42 hatanzwe icyo bita Great Hope, inkuru itera ibyiringiro. Kandi icyo gitabo cyatanzwe muri Amerika n'ahandi hantu,
maze itorero rigatangaza ko ngo ryatanze amakopi y'intambara ikomeye umubare runaka ribariyemo mu izo ngirwabitabo by'intambara ikomeye. Kandi icyo gitabo ntabwo ari muri Amerika gusa na oya no mu Rwanda. Ndabyibuka ko hari agatabo kitwa Inkuru itera ibyiringiro, kari gafite ibyigisho bituzuye, kagatangwa mu mwanya w'intambara ikomeye. Ariko Imana nihagarariye umurimo, ibyo bintu byose biyobowe n'umwanzi. Ntabwo ari Imana yigeze ihamagara abantu ngo batange igitabo kituzuye cy'intambara ikomeye. Tuti bavandimwe, ibi ndabibabwira kugira ngo musenge cyane, mumenye igihe tugezemo, kandi batere gushaka Imana, mukura amaso ku muntu muyahange kuwiteka. Kandi kugira ngo ibyo bintu mubyumve neza, nuko dushobora kongera kwibuka abahanuzi buvuga ngo inyenyeri nyinshi twishimiraga kumurika kwazo zizazimira mu mwijima. Hari abantu bumva amagambo nk'aya bakavuga bati buriya rero uyu muntu ari gusebya itorero. Icyampa Imana kugira ngo iduhumure kandi idushyire ku myumvire myiza, maze idutere gushaka umwiteguro ukwiriye. Ibi bintu tuba turi kwigana bidutere kuba maso cyane, kugira ngo umuntu wese twe kugenda tumeze nk'abantu b'impumyi, ahubwo buri kintu cyose tujye tukigenza ijambo ry'Imana. Paragrafe ya kabiri paje ya 49 bakomeje bavuga ngo nubwo rero reka mbabwire ubupapa bwagurukiye kurwanya aba bantu, mbese abantu b'Imana bakoze iki? Ari nacyo kintu natwe tukwiriye gukora. Ubu rero tugiye kureba aba bagabo bahagarariye Imana mu gihe gishishana, mu gihe cy'akarengane, mbese bitwaye gute? Ni gute bayihagarariye? Kandi natwe ni gute tugiye kwihagararira? Baravuze ngo paragrafu ya kabiri, nyamara bitwa Abaridensi Abavodowa nibo bari kwisonga mu bantu bose banze kwemera kwishyira hejuru k'ubutegetsi bw'ubupapa. Mu gihugu ubupapa bwari bufite n'icyicaro, abantu baho barwanyije bashikamye ibinyoma byabwo ndetse no kwangiza kwabo. Amatorero menshi yo muri PM yamaze imyaka magana menshi ari mu mudendezo. Abo bagabo bahagaze bashikamye barwanya ubupapa. Niko Imana ikeneye abantu bagomba guhagarara, abantu bagomba kwicara bagasaba Imana kugeza ubwo Imana twambitse imbaraga isumba urupfu. Nta kindi kintu umuntu ashobora gukora ku muntu wese ugiye guhagarara kuri muri iyi minsi. Ikintu cya nyuma ashobora gukora uretse kumukangisha gupfa, Imana igomba kwambika abantu bayo imbaraga isumbya urupfu gukomera. Iyo niyo mbaraga dukeneye gusa. Barakomeje bavuga ku paragrafu ya gatatu hagati, nyamara abo bahinzi bicishaga bugufi aho bari barihishe bitaruye ab'isi, kandi babaga babomatanye n'imirimo yabo ya buri munsi yo kwita ku mikumbi yabo no guhingira imizabibu yabo. Sibo bari barigejeje ku kumenya ukuri guhabanye n'amahame y'ubuyobe bw'itorero ry'i Roma ryayobye. Ntabwo kwari ukwizera gushya bari barakiriye. Imyemera yabo mu by'ubukamana yari umurage barazwe n'ababyeyi babo. Barwaniraga ukwizera bo mu itorero ry'intumwa bari bafite. Kwizera bera bahawe rimwe bakageza iteka ryose. Itorero ryo mu butayu ritari iryarangwaga no kwibona ryabaga mu murwa mukuru w'isi. Ninshaka imigarukiye aha ngaha, mbese ubu nta kintu dushobora kumvamo. Abo bahinzi bari bari ahantu hitaruye, mbese ubwo ntitwumvamo ikintu cyitwa kuva mu mijyi tukajya mu cyaro. Aba Baridensi igihe batangiye kwigwa bahungiye mu misozi. Imana irahamagarira abantu gusohoka mu mijyi bwangu. Mbabazwe cyane n'uburyo abantu bagomeza kuzarira, n'uburyo tugenda tubona ibimenyetso. Twarebye igiciro cya mbere cy'imoka rya Yerusalemu, twabonye ko ibimenyetso byose byaranze kunywa kwa Yerusalemu, ibi byinshi turi kubibonesha amaso yacu. Twabonye uburyo inzugi urugi rwakingwaga n'abagabo 20 basanze mu gitondo rwikinguye, kandi ubu natwe twabonye inzugi zitashoboraga gukingurwa ariko zirikinguye.
twabonye aho amashuri yahagaze mu gihe kingana n'umwaka mu mateka y'isi, ibyo bintu bitarigeze biba. Mbese twaba dukeneye izindi nzugi zagiye zikingura tutatekereza ko zakikingura. Twabonye uburyo ikimeze nko kugota kwa mbere kibaho, maze Imana ikongera igasubizayo ingabo, ikaba iri guhamagarira abantu gusohoka bihuse, ariko abantu bakaba bari kuzarira. Ibyo bintu byose tugenda tubibona, ariko biratangaje kubona abantu bakiri mu mijyi kandi abantu bamwe bakaba bameze nk'aho batangiye kubyibagirwa. Ariko nyuma gato twabonye ko umuntu bita Titus agomba kuza kandi abantu ntibazamurokoka. Mbese wowe nyumva wakumva ijwi ry'Imana ukaryitaba maze ugakiza amagara yawe? Nshuti muvandimwe, ndakwinginze cyane ngo niba bishoboka wumvire ijwi ry'Imana uyu munsi wa none. Reka twimuke tujye ku ipaje yaho, twimuke tujye ku ipaje ya 51 ya kino gitabo. Baravuze ngo paragrafe ya mbere, abo bayoboke ba Kristo bari bafite kwiyegurira Imana nyako. Bari bafite kwiyegurira Imana nyako. Reka mbabwire nshuti bavandimwe, ubu hari ikintu umuntu atazigera ashobora. Ntabwo guhamya Imana turi gusabwa mu minsi igiye kuza, ntabwo gushobora kuzagirwamo n'abantu batamaramaje kwiyegurira Imana. Umuntu wese uzaba ufite icyaha na kimwe kiri mu mutima watihariye, ntabwo ashobora gufata ubugingo bwe ngo amumanike hejuru y'urupfu, kubera yuko ibyuho byo mu mutima ntibyamukundira. Ni abantu bazaba barihariye neza, ni abantu bazaba baremeye guhara byose, ariko bakaba bazi ko bafitanye umujyano n'Imana ukomeye. Ubu ngubu abantu Imana iri kubararika, ikabagenderera, ikabereka uburyo ibintu bimwe batunze biri mu bujura, ikabereka uburyo ibintu bimwe babigezeho babeshye, ikabereka ukuntu ibintu byinshi cyane bashobora kuba bafite, cyangwa imibereho yabo irimo amayeri n'amanyanga menshi cyane. Imana ikaba iri kubabwira ngo icyo byabasaba cyose nimutere intambwe mwihane mu buryo bumaramaje, ariko mwumve mufitanye amahoro n'Imana asesuye, kuko ibyo bintu byo bishobora kuzabafasha guhagarara nta mutima ubacira urubanza, mugahagarara imbere y'umunyabugome muhamye kuri ku ijambo ry'Imana. Ariko abantu benshi bihisha mu mwambaro wa Gikristo. Imana idufashe kujya imbere y'Imana, maze tuvuge nka Dawudi, tuvuge ngo Mana ndondora umenye, mvugutira umenye niba hari inzira y'ikiri indimo. Dukwiriye kujya imbere y'Imana muri iyi minsi, tugasaba Imana ikadufasha, ikaturinda ubunyantege nke tumazemo iminsi myinshi cyane, kandi tugasaba Imana kunesha icyaha n'igisa nacyo. Abo bayoboke ba Kristo bari bafite kwiyegurira Imana nyako, biyoroheje kandi bamaramaje. Babonaga ko amahame y'ukuri arusha agaciro amazu n'imirima, inshuti, imiryango yabo, ndetse akarusha n'ubuzima bwabo. Bashakaga uko bacengeza ayo mahame mu bitekerezo by'urubyiruko kuva mu buto bwabo. Abana bigishwaga ibyanditswe byera kandi bakigishwa gufata ibyo amategeko y'Imana asaba nk'ibitunganye. Bibiliya zari nke cyane, kubw'iyo mpamvu abantu bihatiraga gufata mu mutwe amagambo yayo. Abantu benshi bashoboraga kuvuga mu mutwe imigabane minini y'isezerano rya kera n'irishya. Ibyo batekerezaga ku Mana babihuzaga n'ibyiza babonaga mu byaremwe ndetse n'imigisha yoroheje ya buri munsi. Abana bigaga gushimira Imana kuko ariyo itanga ibyiza byose n'ihumure byose. Paragrafe ya kabiri mo hagati baravuze ngo ya gatatu, abagenzi bari barasize imitungo yabo kubera gukunda ukuri, kandi biyuhaga akuya bashaka ibibatunga bafite kwihangana kudacogora. Buri murima babonaga muri iyo misozi bagasanga ushobora guhingwa bawitagaho bakawubyaza umusaruro. Aba bantu bari baramaramaje mu mitima, bari bazi yuko gutunga Yesu Kristo ari bwo butunzi burusha ikindi kintu cyose agaciro. Aba bantu bari bameze nk'abitoro ry'Isimuruna. Nkunda amagambo Yesu Kristo yabwiye itoro ry'Isimuruna, yo turebye mu Byahishutse cyaho cya kabiri
aya magambo ajya nshimisha cyane inshuti, ndabinginze ngo aya magambo muyatekerezeho, kandi aya magambo adutere natwe gushaka ubutunzi butagerwa, tuburutisha ubundi butunzi bwose. Yesu Kristo amaze kubona ukuntu abantu b'isiguru n'abagizwe abakene no kumukurikira, arangije arabandikira ku murongo wa 12, ku murongo wa igice cya kabiri, byahise igice cya kabiri ku murongo wa 10. Reka duhere ku murongo wa 8. Wandikiye marayika w'itorero ry'Isimuruna uti: uwa mbere niwe w'imperuka, wari warapfuye none akaba ari muzima, aravuga aya magambo ati: nza amakuba yawe n'ubukene bwawe, ariko rero uri umutunzi. Nza amakuba yawe n'ubukene bwawe, ariko uri umutunzi. Bari barakennye kubwo kuronka Kristo, bari baragizwe abashonji, bari baracinyaguriwe, ariko Yesu Kristo yabitaga abatunzi. Nuko tukona bita abayuda, nyamara ataribo, ahubwo yari ab'isinagogi ya Satani. Aba bantu rero ngo bari barahaze byose kugukorera ijambo ry'Imana. Reka twihute tweze turebe iby'abagabo, tugenda tugera ku musozo. Reka dushake tugende tugera ku musozo, ariko turimo tureba aba bagabo bahagarariye kuri b'intwari. Mbese aba bagabo bari bameze gute? Bari baramaramaje mu mitima yabo, bari barafashe umwanzuro w'uko ikintu cyose byabasaba gusiga bazagisiga, aho kugira ngo basige ukuri mu nzira. Imana iduhe umutima, Imana iduhe, Imana iduhe umutima, Imana iduhe umutima. Bakomeje bavuga bati: abo bantu bateranaga mu buryo butarimo kwiyerekana n'ubwirasi bwa kimuntu. Ni paje ya 52 paragrafe ya mbere. Ntibateraniraga mu nsengero zirimbishijwe cyane cyangwa muri za katedrale nini cyane, ahubwo bateraniraga ahikinze izuba ho mu misozi, mu bibaya bya Alpine, cyangwa baba bari mu gihe cy'akaga bagateranira mu bihome byo mu rutare, bateranywe no kumva amagambo y'ukuri yavugwaga n'abagaragu ba Kristo. Iyo dukomeje hano hepfo, tubona yuko bafashe gahunda kubera ko ubupapa bwatsembaga buri kintu cyose cyashobora gukuri. Bibiliya zaratwitswe, Bibiliya zaranyazwe abantu, Bibiliya zarahizwe. Abo bagabo bafashe gahunda yo kuyandukura, bandukura Bibiliya n'amakaramu n'intoki zabo. Natangajwe n'uburyo abo bagabo ngo bagendaga mu buvumo. Reka dusome amagambo ari ku murongo wabo hano kuri paragrafe ya kabiri, paragrafe ya 3, ahagana inyuma baravuze ngo ibyanditswe byarandukuye umurongo ku murongo, igice ku gice, kubw'uwo murimo abo bantu bakoze badacogora. Rimwe na rimwe bawukoreraga mu buvumo burebure kandi butuze umwijima cyane, bakamurikirwa n'imuri z'ibiti. Bafataga ibiti, ibikenyeri, bakajya mu buvumo bakandukura kugeza igihe biriya yose bayiboneye. Natangajwe n'abana babo. Mbega imiryango yari izi Imana, mbega ukuntu muri iyi minsi ababyeyi dukeneye gusenga, tukajya imbere y'Imana tugatakambira Imana ikagira ukuntu igenza imiryango yacu. Mbega ukuntu ababyeyi bakwiriye kunihira abana babo bagacika ku by'isi, bakareka iby'isi bidafite umumaro bakiyegurira Imana. Mbega ukuntu Imana ibogoza amarira iyo ibona ukuntu ababyeyi bamwe baba bakunze Imana abana babo bakaba bibereye mu bidafite umumaro by'ubwirasi n'ubupfayongo abantu b'isi bakurikiye. Mbega ukuntu ababyeyi bakwiriye kujya bajya ku mavi bagasengera imitima yabo, kandi basengera n'imitima y'abana babo irimo irimbukira mu bintu bitandukanye isi igenda yadukana. Mbega ukuntu isi ikeneye urubyiruko rumeze nk'urw'abavuduwa. Baranditse baravuga ngo urubyiruko rwigishwaga n'abayobozi babo, nubwo bitaga ku masomo agendanye n'ubumenyi rusange, Bibiliya niyo yari ikigwa nyamukuru. Bafataga mu mutwe ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo na Yohana, ndetse na nyinshi mu nzandiko zo muri Bibiliya. Mbese urubyiruko rumeze nk'aba bantu, nk'aba basore b'abavoridensi muri iyi minsi rurahari? Mbese mu by'ukuri hari abantu b'abasore n'abakobwa
bumva bagomba guhaguruka muri kino gihe bakamaramaza mu mitima yabo kwerereza ukuri no kugushaka nk'abashaka izahabu yahishwe. Imana yiteguye gukorana nabo niba bahari, niba bafite umutima ukunze. Iki si igihe cyo gukurikira gahunda y'isi, isi iri kwerekera ku irimbukiro. Iyo ndebye ukuntu isi izamukana ibintu bigezweho, tuzabona ibyigisho bizatubwira icyo kivuga ngo intambara itutumba. Tuzabonamo ibigirwamana muri iyi minsi ngo birusha ububari y'ifeonike. Abantu bimitse muri iyi minsi, ibigirwamana by'imyambaro, ibigirwamana by'amashuri, ibigirwamana bya za kaminuza. Ibyo ni ibigirwamana ngo birusha ububari y'ifeonike. Tuzagenda tubibona. Paje ya 53 tubona yuko aba bantu bari bariyeguriye gukora umurimo w'ivugabutumwa. Aba bantu ngo bari bafite umutima wa Kristo. Iyo turebye mu Bafilipi igice cyaho cya 2 ku murongo wa 5 bavuga ngo mugire wa mutima uri muri Kristo Yesu. Mbese umutima wari muri Kristo Yesu ni uwuhe? Abantu benshi cyane bashobora kuba batazi uwo mutima uwo ari wo, ariko ngo aba Bawaridensi bari bafite uwo mutima wari muri Yesu Kristo. Umutima wari muri Kristo Yesu, ijambo ry'Imana ryavuze mu buryo bubiri. Icyambere, iyo turebye mu rwambere rwa Petero igice cyaho cya 4 ku murongo wa 1 bavuga ngo nuko ubwo Kristo yabarijwe mu mubiri, aba ariko mwambara uwo mutima we nk'intwaro. Kuko ubabarizwa mu mubiri aba amaze kureka ibyaha, kugira ngo ahere ko amara iminsi ye yose akiri mu mubiri atarawuvamo, ariko atagikora ibyo kamere irarikira, ahubwo akora ibyo Imana ishaka. Umutima wo muri Kristo Yesu bwa mbere ni umutima wemera kubabazwa kubwo kurengera ukuri. Kabiri, iyo turebye hano bavuga uwo mutima wo muri Kristo Yesu, iyo turebye kuri paragrafe yaho ya nyuma ku ipaji ya 53, aba bavuduwa bari bariyeguriye Imana, bariyeguriye kwiga ijambo ryayo, kandi bari baramaramaje mu kubwiriza ukuri. Bari bafite umutima wa Kristo. Baravuze ngo umutima wa Kristo ni umutima wo kuvuga ubutumwa. Ikintu cya mbere umutima wahindutse mushya ushaka gukora ni ukuzana abandi kumukiza. Uwo ni wo mutima abakristo b'Abawaridensi bari bafite. Biyumvaga ko Imana ibashakaho ibirenze kuguma na kwera kuko uri mu matorero yabo. Aba bagabo baranshimishije cyane. Ntabwo mu by'ukuri ubutungane bw'imitima yabo icyo kintu cyari gihagije Imana yari yarabagejejeho, ahubwo bumvaga bafite umwenda Imana wo kwihutana ubwo butumwa kugira ngo n'abatari bamenye inkuru nziza nabo bayimenye. Mbese ni abantu bangana iki muri iyi minsi bavuga ko bakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo? Ni abantu bangana iki bavuga ko basogonye bakamenya ko Uwiteka agira neza? Imana yahaye impano na n'iyi saha izababaza, zaba iz'amajwi, zaba iz'ubutunzi, zaba izo kugirira neza abantu, zaba iz'uburyo bwose, bwaba uburyo bakoresha bwose, haba gutanga icyigisho mu buryo bw'inyandiko, mu buryo bw'urupapuro, mu buryo bw'amajwi, mu buryo bwa SMS. Ubwo buryo bwose Imana ko yaduhaye, mbese mu by'ukuri tugira ishyaka ringana iki ryo kugira ngo dukoreshe izo mpano Imana yaduhaye tugarura abantu kuri Yesu Kristo. Nyamara abantu benshi cyane baravuga bati ngewe ari wenda sinzi kubwiriza, ntabwo nakoresha amavunana, ariko ndagira mbabwire ko Imana yatanze impano nyinshi cyane. Abantu bakwiriye kujya imbere y'Imana, Imana ikajya ibahishurira icyo bakwiriye gukora mu gihe iki. Baravuze ngo abigisha ijambo ry'Imana n'Abawaridensi batozwaga nk'ababwirizabutumwa, bityo buri wese washaka kujya mu murimo w'Imana yasabwaga kubanza kugira ubunararibonye bw'umubwirizabutumwa. Buri wese yagombaga kwigishwa ubutumwa ahantu runaka mu gihe cy'imyaka 3 mbere yo guhabwa inshingano yo kuyobora itorero ry'iwabo. Ku ikubitiro uwo cyatse ngarukira, icyo hano bashaka kutubwiramo ni iki? Nuko abantu bose bagomba guhagararira Imana muri uyu murimo uheruka. Abantu bose bagomba guhagarara nk'Abawaridensi
ntabwo ari abantu mu by'ukuri bagomba kuba ari abashyitsi ku byanditswe byera, ahubwo ni abantu bakwiriye kuvuga ibintu bafitiye ibihamya mu ijambo ry'Imana. Ni abantu bagomba gutindana n'Imana bamara amasaha menshi basenga. Abavuga bavugaga ibintu bazi, bafataga umwanya wo kwiga ibyanditswe byera, maze umuriro ukagurumana mu mitima yabo, bakajyana ubwo butumwa ku batuye isi. Reka tujye tugana ku musozo, turebe ku ipaje ya 54. Reka turebe ku ipaje ya 54 maze twambuke ku yindi paje twerekera ku musozo. Baravuze paragrafu ya 2, iyo baza guhishura umugambi w'umurimo wabo byari gutuma uwo murimo uba impfabusa. Kubw'ibyo bahishaga uko uteye bigengesereye. Buri mwigisha yabaga azi ubukorikori n'umwuga runaka, maze aho babwirizabutumwa bagakora umurimo wabo biyoberanyije mu mirimo isanzwe. Akenshi bahitagamo gukora imirimo wo kugenda bagurisha ibicuruzwa. Babaga bafite ibyambaro, ibyo kwirimbisha bikozwe mu mabuye y'agaciro n'ibindi bicuruzwa. Muri icyo gihe ibyo bikaba bitari byoroshye kugurishwa keretse mu masoko ya kure gusa, kandi abantu babakiraga neza nk'abacuruzi mu gihe bari kubirukana babacunaguza iyo baramuka baje kubavumbura. Hano bagaragaje ukuntu aba bagabo abaridensi bagendanaga inyandiko, bari bafite nk'imyambaro ifite impago mo imbere, maze bagashyiramo inyandiko zabo, bakiyoberanya bakigira nk'abacuruzi, bakagenda batanga inyandiko ngo ku bantu babonaga yuko basonzeye ukuri. Uko niko natwe Imana iri kuduhamagarira umurimo nk'uwo muri iyi minsi. Ahantu hose dukwiriye gusaba Imana ubu ngubu ikadufungura, ikadutera umwete, tugatangira gukora inyandiko, maze izo nyandiko tugatangira kugenda tuzihereza abantu aho tubonye uburyo hose, haba mu masoko, haba aho dukorera imirimo. Tukaba dufite utuborushire duto, tugatangira kutujyaniriza, cyane ko mu itangira ryo kwiga igitabo twabonye yuko inyandiko Imana ubwayo izaziherekeza, kandi ubutumwa buzagera ahantu henshi cyane tutari twiteze ko bushobora kugera. Mu gihe rero ndi gusoza, reka mvuge ku kintu gitoya ku ipaji ya 55. Paragrafu yawe ya 2 mo hagati baravuze ngo abantu ibihumbi byinshi basigaga inshuti n'ab'imiryango yabo bakajya kwibera oya, reka njye ku paragrafe ya 3. Twari twakubuza ariko mwari mwambuze. Mwihangane, nta kibazo, kadukomeze. Baravuze ngo aba waridensi bifuzaga cyane kumanyagura umutsima w'ubugingo abo bantu bashonje, bakabamenyesha ubutumwa bw'amahoro buri mu masezerano y'Imana, kandi bakabereka Kristo ibyiringiro byabo rukumbi by'agakiza. Bari basobanukiye neza ko inyigisho ivuga ko imirimo myiza ishobora guhesha imbabazi uwishe itegeko ry'Imana ishingiye ku kinyoma. Ndajya mbabwire yuko kimwe mu bintu abawaridensi bari gikomeye cyane no kurenza ibindi,
ni uko bari basobanukiwe n'ihame ryitwa gutsindishirizwa n'umuntu bwo kwizera. bari bafite ubutumwa bushobora kurangira inzira abantu, uburyo abantu bashobora kwiyunga n'Imana maze bakagirana amahoro n'Imana, amahoro yo mu mutima. Muri icyo gihe nk'uko hano tubibona, ubupapa bwari bwarigishije inyigisho z'ubuyobe, aho babwiraga abantu yuko bashobora kubona imbabazi z'Imana baziguze amafaranga, icyo nababwiye cyitwa indulgensiya. Kandi ngo abantu bakoraga ibintu by'imirimo itangaje, ingendo zivunanye cyane, kugira ngo bumve bagize amahoro mu mutima, kugira ngo bumve yuko babariwe ibyaha byabo. Abawaridensi rero bari bazi neza ko ubu ngubu ari ubuyobe, bityo bakigisha abantu inzira y'agakiza nyayo kandi ikwiriye. Umuntu wese muri kino gihe akwiriye nawe kumenya iyi nzira kandi akava mu binyoma byazanywe n'umwanzi bigakwirakwizwa n'itorero Kiliziya Gatolika ry'i Roma. Na n'iyi saha ndabyibuka neza mu mwaka wa 2016 aho Papa Francis yongeye n'ubundi gusubiramo amagambo aho hari umwaka w'imbabazi, ni umwaka yarese ngo mu mwaka w'imbabazi muri jubile, ngo ni Jubilee of Mercy, aho yavuze ko ngo muri uwo mwaka w'imbabazi 2016 ngo n'ubundi hazatangwa indulgensiya. Ndavuga ko amahame Roma yagenderagamo na n'isa niyo ikigenderamo, nta kintu na kimwe yigeze ihindura. Kandi n'inyandiko basinye muri 2017 yitwa From Conflict to Communion, n'ubundi icyo kintu cyitwa indulgensiya n'ubundi kirimo. Abantu benshi cyane bari muri ubwo buyobe, ariko abantu bakwiriye kumenya mu by'ukuri inzira Imana ishobora gukoresha kugira ngo biyunge nayo bakava mu binyoma bya Roma. Umunyabyaha akwiriye guhishurirwa Yesu Kristo, kandi ikintu cya mbere, intambwe ya mbere Imana ikora kugira ngo umunyabyaha yiyunge nayo, kugira ngo umunyabyaha ababarirwe ibyaha bye, Imana ishaka umunyabyaha, kandi Imana irarika umunyabyaha binyuze mu ijambo ryayo. Iyo turebye muri Yohana 13 ku murongo wa 8 amagambo avuga ngo ubwo Mwuka Wera azaza azatsinda ab'isi. Ikintu cya mbere Imana ikora nuko itsinda ab'isi, azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha. Kandi urwambere rwa 13 ku murongo wa 4 hari amagambo avuga ngo icyaha ni ukwica amategeko y'Imana. Amategeko y'Imana ni menshi cyane. Iyo turebye mu kuva igice cyaho cya 20 guhera ku murongo wa mbere, tubona amategeko 10 y'Imana ni menshi, kandi muri ayo ngayo harimo n'itegeko rya 4. Tubona yuko isi yose yamaze gusiribanga itegeko ry'isabato, maze yose ikagendera mu buyobe bwa Roma bwo kubahiriza umunsi w'ikinyoma, umunsi w'icyumweru. Rero Imana ikwiriye gusanga umuntu wese, maze ikamwemeza yuko yagomeye Imana, ikamwemeza yuko yishe amategeko y'Imana, kandi ko icyo cyaha kimuhama. Igihe umuntu amaze kwemezwa yuko yagomeye amategeko y'Imana, uyu muntu agira agahinda ko mu buryo bw'Imana, ni agahinda katicuzwa. Paul yavuze mu bakari rwako n'igice cya 7 ku murongo wa 9 ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera umuntu kwihana, kandi ako gahinda ntikicuzwa. Iyo umuntu amaze kumenya yuko yishe amategeko y'Imana, ndagira ngo ubwire wowe unyumva cyangwa se ushobora kuzakurikirana iki cyigisho, ukwiriye kumenya yuko igihe cyose wica amategeko y'Imana aboneka mu kuva igice cya 20 harimo n'itegeko rya 4 ry'isabato. Igihe amategeko y'Imana uyasiribanga nkana, ukwiriye kumenya yuko urubanza rw'Imana ruri kuri wowe, kandi ko ukwiriye kwihana. Igihe umaze kumenya yuko wagomeye Imana, Imana igomba kuzamura muri we agahinda katicuzwa. Kandi igihe umaze kumenya ibyo, ukwiriye gutera intambwe yo gusanga Kristo, ugatangira ukatura ibyaha byawe, ugasaba Imana imbabazi. Kandi igihe ubikoranye umutima ukunze, ntabwo ukwiriye kurindira kwiyumvamo ibintu by'amarangamutima, oya, ahubwo ukwiriye kumenya yuko Imana ikubabariye ibyaha byawe. Igihe cyose uteye iyo ntambwe
nta buryarya, ufite umutima umenetse kandi wifuza kubabarirwa n'Imana. Imana yatanze amasezerano. Iyo turebye mu rwa mbere rwa Yohana igice cyaho rwa mbere rwa Yohana igice cyaho cya mbere umurongo wa 9 hari amagambo avuga ngo ariko nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizerwa kandi ikiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kwacu kose. Ndakwinginga nshuti yanjye kugira ngo ubwo tumaze kubona iby'aba bantu b'Imana bazamutse mu gihe cy'umwijima, abawaridense bagahagararira ukuri, maze ukuri bakakurutisha ikindi kintu cyose bashobora kubona ku isi, bakemera no guhara amagara yabo, bakemera no gusiga imitungo yabo kugira ngo bahagarare ukuri. Ndakurarika kugira ngo muri iyi minsi ya nyuma ubwo isi imaze guca umwijima, nawe uri mu mubare w'abantu biteguye guhagararira Imana, uri mu mubare w'abantu bagomba kwerereza ukuri kwa Bibiliya badakuyeho n'akantu na kamwe, abantu bagomba guhishura ukuri kw'ijambo ry'Imana bagakura abantu mu mwijima Roma yabakizemo, abantu bagomba kwereka abantu inzira nyayo bakwiriye kunyuramo kugira ngo biyunge n'Imana bagomeye bica amategeko yayo, kandi abantu bakwiriye kugeza abantu ku kuri kw'ijambo ry'Imana mu gihe nk'iki, maze bagateguriza abantu gusangana Yesu Kristo ugiye kugaragara vuba bidatinze. Ndagira kubwire yuko nuhagarara muri uwo mwanya, ugahagarara mu mwanya nk'abagabo bahagazemo, uzaba uhagaze mu mwanya mwiza. Ariko iki kintu kizagusaba ikintu gikomeye cyane cyitwa kwiyegurira Imana umaramaje. Reka Imana muri uno mwanya idufashe cyane, maze iduhe kwiyegurira Imana mu mitima yacu tutizigama, kubera yuko ibihe tugiye kwinjiramo dukunda kubivuga cyane, abantu benda bakavuga ati niterabwoba, ariko ndajya kubwire tugiye kwinjira mu bihe bikomeye bidusaba kuba turi abantu bazi komatana n'Imana icyo ari cyo, abantu badashobora kugambura ngo batatire ukuri kw'ijambo ry'Imana babitewe n'ibintu bishira byo muri iyi si, yaba abasore, yaba abakobwa, yaba abakuze, yaba abana. Icyigisho cy'abawaridensi buri muntu wese kimwereka umugabane akwiriye guhagararamo. Imana idufashe cyane, iduhe kwigira kuri kino cyigisho, kandi iduhe kwihagarara mu gihe nk'iki tutajegajega. Nibyo nisabira kandi bisabira umuntu wese mu izina rya Yesu, amen. Kadusenga Imana. Turagushimira Imana yacu, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye yuko utwigishije ijambo ryawe, tugushimiye ko turebe hamwe icyisho cya 4 kivuga abawaridensi, tubonye uko bahagaze, uduhe guhagarara nkabo, ntabwo twabyishoboza, ahubwo udushoboze kugira ngo uduhe imbaraga zisumbya urupfu imbaraga, tubashe guhagarara tudakebakeba, duhagararanye nawe. Ndabyisabiye, mbisabiye aba bantu twabanye turi kwigana, kandi mbisabiye n'umuntu wese ushobora kuba yazagira amahirwe yo kumva iki cyigisho. Mu izina rya Yesu mbisabye, amen.